Sawa. Ni gute? Ni fresh man. Ndakubona. Nanjye Udufoto ndakubona. Twiza rwose. Ego ko ni twiza, ko nanjye ndi mwiza rero. Nanjye rwose mba mbibona. Dore furusheti, dore furusheti. Nabikaje ibi ngibi. Nakwikundiye rwose, nari narabuze uko nahera mbikubwira. Umwana nkawe se akankunda? Ngo iki? Ego ko ba umwana nkawe. Umwana ubu si ubu ngubu mvuye gufata irangamuntu, ibi si ibyangombwa. Ubu mwana atunga irangamuntu, umwana atunga irangamuntu. Ego mana, nimba uvuye no kuyifata waragwingiye. Umwana nkawe se afata irangamuntu? Ngo iki? None se ubayimaye uri cyangwa uri gukina? Kandi njyewe nyama rero nashaka wemeye twikundanire rwose. Reka. Ubu ngubu ejo nakujya kugurira agahene nkazakagukwa Ntabwo tukazibanira. He, ngihene ngo unywe ihene njyewe? Yewe, ihene none se ni ibya inshuro eshatu, ntabwo izaba igaruje. Reka reka, umuntu nkanjye ntabwo wamuka ihene ngo bikunde. Yewe we, anga ihene yanjye ubu ngubu ni migu ndi kuko ari we nakunze. N'uwabyumva yaguseka. Nubwo nkunda, njye ntabwo nkukunda kuko uracyari umwana. Umwana se umenya guteta aba ari umwana wawe? Yego se, waryoshya ibintu ra. Yewe we, ibyo nabyo ngo Wowe ntabwo wavuga uti kunyuguta. Ibiti ngo bivemo. Ngo iki? Winsetsa sha. Ubwo we mbwira dupange nyine, mbe nkodesha akazu hariya hakurya, hariya kwa Mbonika buriya hari akazu buriya gakodeshwa. Ahubwo mbwira wowe tubishyire mu bikorwa. Reka reka, ntabwo nabana nawe. Uranyanze se? Mbwira icyo ngo basi se ngupfukamire, basi mbabarira rwose. Ibyo wakora byose ntabwo nakwemera, uracyari umupeti. Bireke, bireke sha, bireke. Ihene yanjye nzareba undi nyihe, bigenda. Bireke sha, bireke, genda genda genda, ihene yanjye nzareba undi nyihe. Mwari muri aho? Turi aho by'iki gihe. Umugabo ari aho? Mbwira, urongera uramunyibukije. Uzi ibintu bisigaye bimbaho, nkumva yaragiye anca inyuma hahandi atakirwa n'ataha rero, ngo afite amahabara yagiyemo, ariko ari uwo nabonye wamuntwaye we tuzahangana. None se ko uwo mugabo nta ngeso mbi nari muziho, byagenze bite? Ceceka nirwica ruhose ivu rihoze ryotsa inzu. Cyangwa nawe nta keya wamuhaye? Keya? Ariko ibyo simba nanabizi. None se ubwo ngubwo iyo aje umukuramo inkweto, ukamwoza ibirenge, ukamusiga Uri utuvuta, kubona njye ukamunanura nabivamo. n'imitsi koko? Ibyo sinabivamo. Uri kubona umukobwa nkanjye ibyo najya kwirirwa mungunamirije ku maguru ngo ndi kumukuramo inkweto? Mbese ubwo urumva batazamugutwara nyine? Kuko ntamwogeje ibirenge se? Kuko utamwogeje ibirenge nyine, hari ababimwoza. Ariko reka, si ibyo sinabyiviramo. Aba we, none se ubu koko umutekera akanyama ukagakaranga, warangiza ukamuha izo keya, yarangiza akagucika? Ndabijandika ubundi nkapfa kumuhereza. Mama, muri mu bugambo ubuse kuki mwicaye ahara? Utantukase. Ngese nkagutuka? Ahubwo se ujute. Akareka uko mbona. Umva. Mbanje kumva abagore baba bari mu bugambo, ubwo se mama muri mu biki? Ahubwo wowe turaje duhangane harya niwe wantwariye umugabo. Mfiki nawe? Umva. Umugabo he namutwaye urihe? Namugutwaye ntayaragushatse. Wamutwaye umugabo? Ntawe natwaye. Aramutwaye, none se ubwo Ndamwifitiye se? arakubeshyera? Namutwaye. Uramwifitiye nyine, waramutwaye kuko wamumunyaze. Ah, iyo ubonye ifi nyine iri hafi y'inkombe urayiroba. Ariko ujye umenya ko inkoni Ukamererwa ikubise neza. mu kebo irenze urugo. Ukayirenza urugo, iyo urengeje urugo se Umva ntawajya mada, cisha kuyizana. gakeya, cisha makeya. Ubu uri kubona undusha iki? Icyo nkurusha ni icyatumye umugabo atakuraza munsi ku wundi. Umva, ndaje tujye duhangana. Mpanganye nawe nti mada, wowe utazi gufata neza umugabo, ubwo se ujya umuha akabizo? Wari wamukubita agashyi ku itama? Ih? Wari wamuhobera? Abagore Ese mada, bubu. kuki wahemukiye mugenzi wawe? Gute se? Ubwo ngubwo Ntabwo ari iyo wirobera ukumuhemukira. iyawe fi, ntutware iy'abana. Reka da, iyo ngiyo niyo iba iryoshye, iyo ngiyo iba yaramenyereye. Mada, naragukosoye. Buriya ndasuzuguritse bigeze hariya ra, ririya duri rikampangara ngo tubane. Ako se ubu mbyemere? Oya, ariko ntabwo nabyemera nubwo gafite ihene. Ko se buriya ihene ibyaye gatatu sihavamo inyana? Oya, ntabwo mbyemera, ntabwo nari nagumirwa. Iturufu bakurushije. Baba we, nabyumvishije. Waryumvise? Ubu rero birasaba ko uzajya umwoza ibirenge, warangiza ukamutekera uturyo turyoshye, ukamunanura imitsi. Ubu nzabivamo ra? Ukamusoma n'ibirenge. Ntabwo nabivamo. Uzabivamo, niba wanze baramugutwaye. Dore fata telefone ejo umuhamagare, uteke akanyama, ushyushye utuzi, umukarabye. Baba we, harya ngo ni ukumufata neza? Njye nzamufate neza, nzamwikorere kugira ngo abibone ko namufashe neza. Umva se, uzamunyungutire n'uturenge.